Obe, outfit yawe imeze ite? Futu Wakubonye agakweto se? Ndabona utikoraho, bro. Kwikoraho bwo nikoraho, dore n'ubikozeho. Yego. Nubwo bita kwikoraho. Uba wiyumva. Oya, kwiyumva nanone ni ukwiyemera. Kwiyumva ni ukwiyemera. Ya. Kandi? Bakora. Ntabwo biba ari sawa. Yego, usabwa gukora iki? Kwikoraho utiyumva? Just n'ibyo byose nta kintu biba bimaze. Ikirenze ni ukwikunda. Kwikunda no kwikunda byo ntabwo ari bibi. Ntabwo ari bibi. Yego. Nibyo bituma umuntu atiyahura, nibyo bituma umuntu arya, nibyo bituma umuntu aje ku gitondo akajya ku kazi kugira azabone ubuzima bwiza. Urumva ko iki kintu gute kwikunda. Kwikunda kunda. Gashaka. Ndashaka inyarinkari. None ubundi bakora iki? None ubundi bakora iki? Ese urimo urafata videwo? Nyaguhambira buri wese igira aho mbibona. Urabibona. Ariko se ubundi uzi ko hano Gasharu haramutse hahiye, niwe washya mbere? Nashya nte? Mpiye nte? Ni kamera abereka. Mbereke. Ibyo atekereza, ibyo ari kuvuga. Mundebere namwe mukabyara mudo. Ngo murebe da, ngo nahita nshya. Aha, how nashya, bro? How nashya? Wowe nta nubwo byasaba imyambi ibiri. Rahira. Umwambi umwe. Ariko naba ndenganye koko, baza kuzimya nafashwe kera. Oya, waba wahewe nyine gusa, ariko wenda hari ahantu hatagomba gushya. Heheze? None se rimwe na rimwe umuriro uzimywa n'amazi. None se kandi uramutse uhiye uhereye ku birenge aho ngaho, umuriro ugenda uzamuka. None iyo wazamutse nyine? Iyo uzamutse ushobora guhura n'amazi cyangwa Amazi avuye heza? cyangwa partie ifite isoko ku buryo bihita Ah, sinzi uko umeze. Umuriro uhita uba neutralisé. Yego. Ahaha. Ariko wani Karame. Ubundi kuki ufite ubuntuza bwinshi? Grace from God. Kandi abakobwa bateye. Umuntu yateye inda, tubwire. Wasanga hano si Aho yicaye hariya yanze kugenda. Mubwira aze tumurebe uwo muntu. Uretse ibyo ngibyo, abanza atanga indezo. Rahira. Ariko Yesu we. Ariko Gahi, muri sinema nyarwanda ngo waba uri mu bahungu baseka neza, bafite umusatsi mwiza w'irende, ni wig. Ni wig. Aho kubwira umukobwa asange hano. Yanze, baciye mpaye. Uwo mukobwa naza amufate mu mapingu. Reka tegereze ubanze usoze content, ariko Abanyarwanda Sinangiye kurangiza. Tumuhe ikibari agende gutanga indezo. Sinangiye kurangiza. Wasoje? Sinangiye kurangiza. Wasoje? Cyangwa habura gato ngo ndangize. Oya, wasoje. Okay. None Ni gutanga indezo. Esther ajya guha indezo. Uravugisha ukuri ko ari njye waguteye inda? Kandi yasanze uri isugi. Kandi nasanze uri isugi. Ese ubwo wowe ntabyo uzi? Yagiye yinjiramo mu buryo bworoshye, ibyo kuyinjizamo iriya nkuru. Icyo nzi cyo ni uko wavugaga uburyo watakaga, kubitandukanya no kubabara cyangwa no kuryoherwa byarangoye. Watakaga nk'umuntu ubimenyereye, ubundi ugataka nk'umuntu uri kubabara, birancanga. Mwese mwari mwabikunze. Ntuzambeshye. Mwese mwari mwabikunze. Hmm? Mwese mwari mwabikunze, ahubwo wowe utanga indezo wishimye. Ukuntu kandeba. Mujye kubiganiraho neza. Iyo agiye gutanga indezo.